Ariko hari ntashonje. Ariko isambu yawe iri hehe? Urongera kumvuga? Utankanga, utankanga. Nanjye utankanga. Ubwiza Mu izina ry'Imana, reka nkubwire. Reka nkore, ntabwo wandenza amakuru narihaye, nta n'ubukwe bwawe ntaze kuzataha. Ariko Ndatashe kandi. Uzaba ururuta ahangaha. Ndatashe. Ugenda usetse. Wanjye turawe. Uzaze cyangwa urebe. Uragashingira. Inyana y'imbwa itinyuka inzu. Genda nawe, genda. Ubyara umwana, mbyara. Mujyanama. Aba bagabo ntibazagere Ariko mugiye iwanyu. batadusobanuriye, mwivumbuye mbere. Aba bagabo bigize abatubuzi. Ariko hari ntashonje. Abakozi Oya, fata ba gutya. Babaze ngo bashinzwe. Ntabwo nicaye mbikubwira, nta bantu. Nawe uwo mugabo hasi, nawe utura Baranyishe ahangaha. koko. Sanga mugenzi. Ntabwo nabikubwiye ngo abantu barantuburiye banjyana amafaranga. Genda ukuja. Naba undi waratorotse aragiye we. Mumujane. Tugende. Mumujane tuze. Urabavuga amazina, urabavuga amazina. Abaturage rero bo mu mudugudu wa Somagate. Game over. Musenyobora by'inzibacyuho kuko ngo mbigusubize rwaka nk'abanyoboye nka Mama yangu. Kurika nkubaze wa mugore, Game uyu munsi wabaye. Nusisunume amazi. Zana ikidomoro. Manja wake. Zana ijerekani. Yaje amusi ngazana zana ngo mwaba bari kuguha gike gikese. Nta kibazo. Ni self service kwiyongeza. Ese bigenze bite? Ntacyo. Uwo muyobozi we, ngize amahirwe uraza, ndabizi mushinzwe umutekano, mwabanje mukanyemura umutekano wo muri uru rugo. Ikibazo Mfite umugore wungije w'igicucu w'agasandaro iki gikomane urwanasize hano ncipimiye. Igikoma kigatuma umwumvira ukagenda. Ntabwo ngenda nije gutirura ntuza metero yanjye. Ariko mureke Ntabwo Nawe njya gutirura wese metero. iba wicaye hariya. Wowe waruje gutira metero. Icare hasi. Gutirura. Metero yageze gute mu bikombe? Wo uza gutira uzanye n'inda. None se nze wowe sindanira kwisi. Wari wabona kuza kurogotswa iwawe. Ndi mideli. Ndikurimo ndiku. Ubwo ubihakanye? Sindihakanye. Si mwebwe simba ari mideli. Ko bibiri bimeze yose. Noneho ukuntu ibintu bimeze ubu tuvugana, sibyo? Wowe umva Bisamaza na Bishoko, ni ukuvuga ngo nari mbara imideni, mbazaniye undi mideni, ndamuberetse. Ubu ni ukuvuga ngo mwebwe Bazaze kwishyuza. Ubu njyewe nta deni nkibarimo. Bazaze Ahubwo uyu kwishyuza. nguyu niwe uzabishyura. Umva ubwo bwenge, ubwo aravuze ngo njyewe mbafitiye ideni, uyu nguyu afitiye ideni, namwe mbafitiye ideni, mwishyuzanye, sibyo bisobanura? Oya, hari ibyo ntari kumva neza. Bishoko. We ngo mufitiye ideni, yarabazanye rero ngo mwebwe Abantu twishyuzanye, nje namwe uw'ideni murimo abavuyemo. None ni ukuvuga ngo sibyo ngibyo, sibyo bisobanura se kaka? Yewe tuvuga ngo kaka, ntabwo njye tugende. Manja wake. Mbona Kaingia. ku ntebe yanjye kunjaniye intebe. Ngwino tugende. Kunjaniye intebe wa mugabo. Ngwino. Ntabwo ucika. God have mercy upon us. Umva. No, nta kibazo. Ngufitiye ubuhanuzi, uzaba minisitiri w'ibidukikije. Ko urimo satani. N'ubukerarugendo. Naho ubundi wongera gatoya mbere yo kugera kwa Gerekwari. Ire yose habe. Oya, ni ubusa. Nshinze ibere mu gatuza, numva ubunyunyutsi butangiye kunzura. Sasa huyu. Kuva mwamamagara kugira ngo Ese ugira ngo Bakuru. utaba mwara? Ko urimo satani. Ingofero yanjye imeze neza. Komera ya mwara. Sasa huyu. Suhuza abantu, suhuza. namaze kujya Nibyo, nibyo. Mba nageze. Uyu muntu rero ngaho ayo mafaranga bazayamara. Akaganuza. Ayo mafaranga bazayamara. Ubwo nagamushumba. Byakunuka. Ayo Aka ni ntabwo uyu nguyu. Kumbe mjini bimwe. Ntabwo abana banyu. Ni indangamirwa. Wandangamirwa. Nimushake mwe muri ndara ndebe. Ubwo ni ukuvuga ngo ni iki byibura ibaye nusu niwo. Subiza amafaranga yanjye. Kabyara we. Ariko ibintu nagiye nkubwira ntabwo uhembwa. Misiyo nagiyeho iba yabaye mahwi. Yego wayafashije batayanyanga. Aba bagabo nyine ukuntu byagenze. Muyabo. Mfashe iryo kote, urabona aba bagabo bigize abatubuye rero mw'abagabo. Ariko se muyo utekereza kugira ngo ngewe bajye kunca ayo mafaranga 3 miliyoni? Uyu Bishokoro yaraje arambwira ati Uri umupfakazi. Mukecuru. Okay. Ntabwo agiye. Bisama. Shisha ku izina ry'Imana. Shigisha, shigisha n'impamo y'Imana. Shigisha, shigisha, shigisha. Si byose, shigisha, shigisha ukora ibyo ushaka. By'igihe ni kinage nzamera mpfe, nziyahura, nzapfa. Ubundi uyu mugabo ni gati. Metero urayikoresha igihe Ndi kugusaba kilometero. Ubu rero umuntu umeze utyo ukamuha ibikoresho byawe, kandi kaga uzicuza ejo n'ejo n'ubundi natabizana. Arewe, reba iyo mitwe. Ndi mada hajya sipimaga neza. Ipima neza nyine, nose njya nkoresha ibipfu. Mva mbese ku buryo imibare ziba umunwa ni metero 20. Umunwa wande ngendo, umunwa wanjye niwo mununi. Oya, yego, icare hasi, ndavuze ngo icare hasi, icare hasi. Ntubone hano nawe wigenje kenshi, ubu ndagucurika, ndakubyagiza, ndagusanda n'abayobozi kuri mutekano. Ndebera ku izina ry'Imana, umuntu w'umugabo kwifata. Dore rwadupfuye iki? Nka metero nje nipimiye igikoma. Si iyanjye se? Sibyo, nizanye. Si iyanjye. Sori wantijije se? Niba se nayigutije ntabwo yishyura. Anda. Ariko mumureke mbabazi. Nkubise urushyi sha unywa. Ubone hasi gerura ishegeze sha kusha. Yo, have toka, nta soni. Ese ibyo ngo dutangiye kuzana ni ibiki? None se wari ujana gukora iki? Aha ni mu rusengero. Uriya musaza afite ikihe kibazo bigenze? Oya, ibyo nagiye kumukora None se mwaje mutazi gahunda y'iyo mujemo? Mwaje mutazi gahunda mujemo? Ngo nitubanze ngo dusenge. Mufite ikihe kibazo? Ukoza gutya ngo Njye bose ndashaka kukubaza kandi unyumve. Ni gute ngengera mu cyumba bakatangira kunsengera uriya hariya mu cyumba cy'amasengero? Ayo ntabwo uyu nguyu izina Yesu turavugana nyuma se. Ntabwo turi indaya. Ibindi rero. Ntabwo abana banyu. Turi indangamirwa. Nimushake mwe muri ndara ndebe. Zimubashe mu izina rya Yesu. Umuzimu ninde wandikira akazi? Kandi umuzimu njye urashaka. Toka shitani mu izina rya Yesu. Urashaka kumindura Mu umuzimu wanjye? izina rya Yesu Kristo. Toka. Ya Bibiliya yanjye iri hehe? Ndarangiye, ndagenda. Sha geregwa. Sha, ndamutikuye sha ndamu. Yako. Mushu. Ni wowe? Nasi iki ni ikiro? Ni ikiro. Ubu ikiro ntabwo cyakuzura mu iyi safuriya, ariko uzandemereza uzageza igihe makuru ki wa mugabo amakuru. Gusa ariko geregwa. Rero twumvikane ugabanya ikintu cyitwa agasuzuguro. Ntabwo ishigikiye neza yewe. Ariko hakugirwa. Subiza hasi se geregwa. Wowe Subiza amakumbabarira, ndavuze ngo subiza hano inyama. Bazana amapingu cyangwa. None Wohereza ku gakoni katugenda. Inyama zanje cyangwa nze nkwereke we. Byose ni ibiki? Sha acha bwana we, nitwagere kwari nonze utazi uwo ndiwe, ndaje uransobanukirwa nawe bayo. Isi imbuto yanjye urimo kurimbaguza upfusha. Igihe gishize maze kubona ko ndebye nabi, tegereza yazahura na heba. Rero ngaho kugira ngo maze nzarire ikindi kintu gihari, aga mabati nago hari igihe uzaza ugasanga amabati rwose ni agatondo kure, ni agajana, ni impamo y'Imana. Nese Gergo, ibyo bigori utwaye birakwishyura 300,000? Mbikuye nsubiza. Wowe uri kujya mu by'ibigori hano ni iwanyu. Umva abavande, wanduguza ngo wapenzi nawereza ukweri. Ejo muze gutwara akabati kanyu. Dore uru rurimi rero nje yambwiye ibirenze. Ntimuvanga mutanyije n'uno muntu. Mwebwe ababwiye igiswahili, nje yambwiye iringara. Ugiye gupfa iki? None ubwo amafaranga ganjye nayo biringara. Ngogo ki? Ngai nayo biringara. Kandi soki na beti yo koroba darenganye. Sema bisorishe kere kwa. Sibyo? Uzana tabu na jambo nyoso hapa wewe. Hapana kunyanganya njewe. Ninaguha nyoko wewe. Ninagukora mu mabinga sana. Hapana. Nta muntu nkinisha. Beta ngai. Beta ngai. Singusabize se. Iyo uzabinga, iyo uzabinga. Ngogo ki? Uzabinga uko binga ngai. Ndetse agasuzuguro uyu muntu mufasha nk'umujura, nta nubwo mufasha nk'umuntu waje kunyishyura. Ubu mujura uyu ni umujura biragaragara. None nimba usanze iwanjye hafunze mu bigori ukarimbagura nta ibigori 200,000 n'ibindi bintu. Fate n'iki ngiki ndakibara ibigori mwese mubare. Urabara iki? Sibyo, mwese mubare. Ngagenda genda utekurye byose bihwanye n'amafaranga yawe. Shaka iki amafaranga mwa bantu? Iyo ufashe umujura umukoresha icyo ushaka. Ntujye kudushira ku bishyimbo. Ku bishyimbo umukoresha icyo ushaka. Geregwa si ideni ahangaha nanjye reka mbabwire ikintu kimwe. Niyo umuntu yaba kurimo miliyoni ntabwo wazi we ngo numubura umusahure, ubwo ni ubusambo. Ni ntabwo gurituraga umusarani. Hano mbiciye mu kwanyu. Biciye mu mwanyu. Ariko ziko ibyo bintu amategeko. Nanjye nagira ngo nkubwire ngo imitunure y'igikeri ntabwo yabuza inka gushoka. Gakuki? Nuko umujura. Mufate mu meza ibiryo byuzuye cyangwa musubirane. Musubirane ibiryo byanyu. Wa mukobwa usa n'uyu. Washaka iki? Ibyo ni ibiryo byangahe munzaniye? Ushaka iki? Shaka ibiryo by'icyabiri. Ibi biryo kuko ibi biryo ni bikeya ku 200,000. Kuko ibi biryo ni bikeya ku cyabiri. Toka genda. Ja kujya kwa Kanyande. Toka. Dani ngo ibyo twongere. Ewe data we bana koko. Ibyo biryo biri ubihawe nande? Ubiri ubihawe nande koko? Ikintu njya kugukora njya kukwica. Imana iki kigori narakibwiye. Imana ndakwica ndagukindu. Rukumba. Reba ntuza Madame Samaki. Nibyo bagusigiye ngo uburategura. Ibyo ngibyo. Ariko se wari utuzi? Si Kagabo kagabagiza. Kagaburirwa inturo. Umva ikibazo turi kubaza hano. Igitoki wagurishije n'icawe. Igitoki wagurishije n'icawe. Wereka kumbaza ubusa. Yewe nyihera amafaranga nigendere. Igitoki yambujije kugitema Kagabo. Ngo ni icye ngo niba yavuze ngo niba ari igisigisi ngo ni igisigara ngo ni mu ngarigari ya seda wariya ngo waharengere. Abo bose bakuri uhagazeho baravuze. Uzi n'ikindi kugira ngo ibintu byorohe. Dore umuntu wahaye amafaranga nguyu njyewe ndagiye igitoki cyanjye. Mbese urimo guterekera cyane. Ngo njya kuzugura. Ndego. Aho bashitsi barapikana range. Birumvikana. Rwose jya umbabarira. Unzanira benshi. Umuntu atambikije hagati y'amashyiga imbere y'inkono ubu bagize bacya bakaza bagasanga umugabo ari aho ngaho. Yewe uyu muco si. Oya. Rwose nambara mviri hejuru. Nicaye imbere y'inkono yanyu. Ibyo ngibyo nta kibazo. Ngira hino. Reka tuganire. Reba karave. Ariko si wa mugabo we. Ntabwo wandenza amafu.